Utanarimwe. Yazanye wa mujama, wa mugabo utuye hepfo kuri rura ninde? Staroni ya data we, umutare story. Yazanye rogi. Ashaka akazi se? Azana b'imbuku zose. So bazamufunga, ariko mufite amakuru ngo gasigaye ngo afatanyije ngo umushinga na so. Aya. Ah, ariko ngo ni umwinjiza. Papa ni umudiyakoni. Udakoze kangwa mitsingi? Oya, aribeta. Kandi umuntu afashe umuntu aramusengera, amatangira kumukora ku mabuno. Ise bande? Afatanyije nawe ku ruhande ho hepfo ngaho mbasore aguhamagaye. Yesu. Isa arashaka iki? Ashaka ko tujya gukora imodoka. Asye. Ase cya gipeti kiremana? Cye. Cya cyana cy'urutwa. Ntabwo kiraza, akomera kivuga ngo bagifungiye mu ntuzo, ngo kiri kwa Kabuga, ngo bagifungiye. Cyana gihorana umwaku. Yewe. Ariko kumubwire izina ry'Imana rikunuka. Ah, jya. Ntabwo cyoga, ni ukuri. Uzi. Njya koga ku gikara pe. Ahe. Ko ndagapfa. None se rero se nkubeshye kandi noneho icya kabiri sibyo, ndarahiye. Uretse nkubwire. Uretse tuvuge. Ngambwira. Umuyobozi ukuri. Uracyarwara ifumbi? Ifumbi wajya sigaye mani. Turebe. Ngende. Harimo isombe, nta sombe irimo ariko. Afitemo isombe. Nta sombe irimo ariko. Wariye isombe iri joro? Maze iminsi nyine, yego nyine kurirya, ntabwo nyine njye vitamine C. Ubundi ikintu igira mitimbwe, iriya mitimbwe yagiye uyu munsi ra kaze mvugirize numve ko nayanywa. Fata sha, fata sha, fata sha, fata sha. Ni bino bibuga bibiri. Umva, ni naba yize ahantu hose, naba hose ni nabuze ibibuga bibiri, nta hantu narebeye muri rura narebyemo, muri rwe narebyemo, aho nari nsigaje ni hamwe kuhanyura mu mikino honyine gusa, ariko noneho ndababonye. Turi imbwa. Imbwa? Imbwa ni izihe? Izi ebyiri ndimo hagati. Aho tubivuga ariko mbikubwira. Ese hari icyo wavuga? Ntacyo warenzaho nyine kuzasura. Ahubwo se- Usugura n'imbabazi. Ahubwo se, Usuzugura. Umva problème mfite, ko Yesu yari ari hagati y'ibisambo bibiri, njye nkaba ndi hagati y'imbwa ebyiri, ngo njye ndi iki? Uri imbwebwe. Mwana, tuzashaka no gusubira njye. Urusizi ntabwo ari byo. Aya. Njye niba mba natayemo aka kantu hanaguceka mwana. Ariko se amariza ukubeka nkubaze. Oya. Uyu mujamado ahora umwe umwe gusa, ntabwo ni irangamuntu. Niyo imbwa nyine ihora mu ibara rimwe. Imbwa ni imbwa. Ah, mugani. Ariko hari ibara ritabera imbwa. Irihe? Irihe mbwara? Ese wowe nta ritakubera? Leta kubera ubururu umuntu ujya kubera wowe. Ikintu kibabaje ni uko iyi mbwa noneho yo ifite dread. Uzi. Ngiye kurengera. Dutangiye kurengera, dusanze no mu kwacu ngo turi imbwa. Ngo turi imbwa. Ariko n'ubundi ni abamurenganya. Ikibabaje ni kimwe, ni uko ikintu mubura ari umurizo. Gusa amaheru none badutereje nibwo ahubwo si wampimbiwe uturutse iwawe uje ahangaha uturukira hano ahangaha iwacu. Mutuye muri rugori koko. Mwatubwiye nyine ibikugeza tubimenye. Ubundi ka nkubwire. Imbwa iba ari imbwa. Rero imbwa ibona abantu, ibona bagenzi be ko ari imbwa. Iyi ni imbwa. Akantu kambaza ni kamwe konyine, kumenyana n'imbwa. Ubwo niba waramenyanye n'imbwa wori iki? Noneho kubana nazo. Oh, kuzorora. Kubana nazo. Korora imbwa ishaka kumenyera. Waranayigaburiye. Imbwa gusa. Mureke tugendanye. We ndumva ngaho ashobora kuba bimeze ibintu bimeze nka match. Reka tujye gushaka umusifuzi uri wisifure. N'ubundi mwanga ngo kuba mwashyizemo hagati, babyumva ngomba gushaka umuntu nabikuramo. Ariko ubundi Uretse iyi sinda iyi singiyi. Itonde, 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 itonde. Singiki, reba ukuntu kingana, kirebe, kirebe. Si cyamwe niwe akira, akira. Ye, uyu mutipe usiko Utanyoroza, utanyoroza, utama niyo icyoro. Se mwana. Ushobora kuba koko uri imbwa. Uri imbwa. Ushobora kuba uri imbwa. Yiri ibyo ubundi yakubwiye. Iki ni Ariko ikigo. nkubwire, sibyo? Wowe uri imbwa mu. Usiko muzi yuko ejo bundi pasiteri yavuze ngo iki? Ni imbwa. Yaravuze ngo tube abana b'Imana, ariko umuntu usa nk'iki? Nk'imbwa. Nk'imbwa rero uyu nguyu atuvemo, ntago anacyoga. Oya, oya. Yicara hano. Oya. Ati amakuru bimeze bite? Ni meza. Maruzuku. Sinasikiye yaye. Sina nawe kubwiye se kuva kose. Ntayo, nta kibazo, nta kibazo. Imbwa nayibonye. Imbwa ni iyambaye ihora mu mwenda umwe. Sigate. Oh. Tubane mu kanya, bro. Abasore agiye mwana. Aya jya, ntabwo naguha n'izo mbwa. Gusa njye sigana mani, njye se mwana. Aya njye sigana njye mwana ni no mbwa wawe. Yereke rero twigendere, Sigate. Ni iki bagiheriwe? Umva sha, twigendere. Sha, ikigaragaza ko muri ibi bwa ndabizi ubu ngubu mugiye mu igobe. Turamaze sha. Saje wayimuhaye. Tugenda wakibwa n'urusatsi rubi. Genda bagiheriwe. Iminwa yatukuye nk'iy'urutozi. Genda baherewe. Kandi se kati ushaka wakihana ibyaha byabaye nk'ibya Yuda. Yewe umva, baguhereho utagira no Ariko wagiye uziga uwo muzibakozi wawe. Dore uko gisa n'ibisatsi bibi, tukagende bukwirireho kagena intambike. Ariko marizo ko uzi wa mugani rero kuramura twise imbwa byazarangira kuko mani tubaye imbwa koko. Hakuzi ko twabaze. Izina ry'imana twaba imbwa. Twaba imbwa, umuntu umwe twita imbwa turi abantu babiri. B'abagabo. Kandi ari nayo mbwa. Ari nayo mbwa, izina ry'imana. Uzi n'ibindi, tugihamagare tugihabye. Faustin! Faustin, ngwino tukubwire tugure amandazi. Umva se, ngwino tubwire, ngwino. Tupange, ngwino sha, ngwino. Umuhondo ka hene. Yavuze ngo nshaka mfite ngo dread sha. Turabaye mwana. Nari mbizi ko mutasiga muri abavandimwe, nawe ubundi se bagize ngo buriya noneho abantu mwe mugiye twanajyana. Twajyana. Twajyana ntacyo. Eh, na oya, turi abavandimwe none, ariko nawe nyine ntukarengere ati turi imbwa, kuko dushobora kuzabivugira turi mu bantu bagize biyubashye, ugasanga byakomeye, ntukajye. Si byo mu bugabo. Ongera. Mbega bikomeye byo kwica n'umuntu. Tugaruke se.